Umugore wanjye igihe yagiriye muri mission azaza ryari? Ariko ndi kubona iminsi, uzi ko nsigaye ntakiyitaho ko yanyitaho, vraiment zarahindutse. Ibi byose madamu niwe waba ari kubikora. Uwo mutima uri hasi, petit, kugira unabyemere aha. Shyira hasi. Uri hasi, urareba ukuntu uhita nkupigura, ngira gutya, nkagira gutya. Aho niho unyibiye sha mukanya. Ha, urareba, ongera ngukinira akandi kantu nuba wazireba njyewe. Turufu rya niki? Umutima. Yego, niba utajya mu Si biriya? rurove ntuzubona ko uzimenye se ujyaga wari uri gushaka kunyiba. Gato wikirwa wipikipika. Nga twagiye, telefonike. Rwenga ibi bintu njye nabyigeza. Telefonike, Njye nabyigeza Zanzibar. Zanzibar, ibisi uzabikura he sha? Icara wige, icara wige sha. Ako watuje. Telefonike, aha. Uretse Abo bazungu batatu. Uretse Kristo wakuntabara. Ngaho igaragaza. Zabaha n'ibibazo. Sha, sha. Ndagutikagura. Turufu ni umuti, turufu ni umuti. Okay, turufu ni umuti. Iraguca imari zingahe? Eh, mari wowe uri mu bantu barya impano. Imari zingahe? Aho wakinnye kado. Iraguca. Zahugira mu byo kwirirwa uhondanga amasafuriya. Usiko umwana Wagira kunywa amatabi menshi sha kado. Ubu nibwo nyirya? Wanyibye nda. Umwana. Igitego kimwe wakubita bibiri. Ninde wakubwiye ko bakina imikino ibiri bakarya rimwe? Ntabwo biguhira ma ndabona nanarobye nyinshi. Subiza, subiza, subiza. Ndanemera urye kugira ngo uturufu ni iki? Umutima sha. Okay, wowe ibyo bigurasha bijyana, ibyo bigurasha bijyana, njyewe nkurye. Sesete narasa. Ayayayayaya, wowe kina urakibaza amaseti. Ngiyo. Aha, ibyo si ibyawe, ngaho. Akaraka. Shyiraho. Akira. Aha. Akire. Kaburetse manze namurya mwa. Okay, shyiraho n'izi sha, shyiraho sha n'ibyo bibiri wowe se. Mpamagare chéri wanjye numve uko bimeze kuri mission. Siko mbona iri gutinda gucamo, ni kubera ari mahanga se? Kubona ikirimo kabisa. Alo? Mabel, umeze ute? Nanjye meze neza cyane, ndagukumbuye chéri. Chéri, none se nari ndi gutekereza mission nisoza ko twakora mariage. Kuko natekerezaga Yego. nta kibazo cya Pawulo kirangiye kikava mu nzira, kumva ariko naba ntuje, kuko nta kuntu wabwira nta mukozi wawe nyamu ariko guhanganira umukobwa na bose. Okay, ibya Eliyamu byihorere, njye ngiye kubyitaho kubera yuko n'ubundi muri iyi minsi nshobora kuba twanamuhindura na poste, kubera nabonye boss nawe bitamushimisha. Ariko ngiye kubyitaho cyane chéri, ntubizi se ko atawundi mu buzima numva nakorera ikintu cyiza cyane atari wowe. Okay, nta kibazo. Chéri, warabuze cyane, vraiment I miss you too much. Yanze yakukumbuza, yanze nuko wiyitaho. Nanjye nari ndi kwitegura njya mu kazi. Nkumva rero nabanza nkakuvugisha, ubu nsigaye nyine bingora no kwiyitaho, ntihatari rega. Iyo ntakubona mba numva byose n'ubuzima butameze neza mabera. Kumera neza kuko nzaza vuba. Nzashinga cyane. Ok, reka nanjye njye mu kazi. Ndibaza ko turi buze guhava tuganira byirambuye nkavuyemo. Nta kibazo. I love you. Mwah. Ibi bintu by'ibimira ngenda guhambira hambira nabyo, no ndavugana n'abaplomberi banzanire mira nziza igezweho. Abantu basanze ndi kwirebera muri iki kintu, ntabwo byaba bigaragara neza, vraiment c'est pas bon. Nze. Abantu bifunze buninja, njye sinjya mvugana nabo, amafaranga niyo y'ingenzi. Umuntu yanakwigasura avuga. Warebye? Ubona akazi kabahindura umunsi, kareka gukina amakarita. Kazima. Akahe kazi se? Arakubita 500,000, ahereza akazigo, yereke aderesi y'umuntu n'aho atuye, mukanjyanireyo. Ukivuga inoti ya 500 bikugaramo sha akantu kiswe imfura za beneri zirimo, ngiye kubiro nabyemeye zirangire ko boss ya Mani ufite ziri. akazi. Uyu mutipe afite akazi mani. Jya wakanyihera tu. Ndi muniga mani, ntabwo nakikorana ako kazi. Ako kazi mbere ko tunavugana akazi, amugani batazanavuga ngo twakoranye n'umunyayimoni cyangwa kijuru twakuraho n'inayo tunarebe nyine ibyo ari byo, uzasanga wamugani ndi no gukorana na Will Smith na Muzi. Ibyo ntabwo ari ngombwa. Mwebwe mumbwire naho muri tayari. Oya, turi tayari mani. Wowe ukivuga ibintu bijyanye n'akazi tuba turi nako, njyewe ndi tayari. Utatse kubeshya. Umuniga ashobora no kuba Umuntu yirirwa atari hano ku tayari. muri aya makarita yishimye, ariko ukimbwira inoti ya Bo. Oya, akazi ni gute? Akazi twakabonye, twagatangiye. Twakwemeye Ahubwo mani, tubwire kameze gute? Katurebe. Akazi twakemeye mani. Akazi twakemeye. Weza turebe. Nifunze bukwaza akazi, ahubwo nakahite ngatangira njye n'aka kanya. Njyewe urebe ko Wewe wari ufite n'akazi? Ako kazi si akazi, njye kamemba inoti wagira ngo nizo kugura ikariso gusa. Kuvuga ngo ni ukubahereza umuzigo mwiza, bahereza n'ifunguzo. Aba ari urumogi. Ni ukubereka ifoto y'umuntu. Uzatwicisha abantu. Ukagana ubwo yaba ari urumogi. Ntabwo byavamo. Turaza tukaganira n'akanyenyeri se. Nta kibazo. Nari mbonye. Njye mfite telefone, umuniga sinzi niba nayifite. Ndayifite. Urayifite phone? Ifite yandi bita gatunga igaceza. Ubibona ino foto? Eh. Turi kuyibona. Umuntu afata iyi baga, uyijyane mu nzu iwe, muyishyire ahantu hihishe ku buryo nta muntu uri bubimenye. Ihishe. Ibanga ni iryanyu babiri. Hanyuma urafata Hari izi n'iyo bag. mfunguzo, arazishyira mu kabati kiwe. Akazi. Wowe banza uduhaye amafaranga. Wodu urumva ibindi turabikora. Flex uzi n'ubwenge. Iyi contact yanjye urampamagara akazi mukarangije, reka mbabwire igikurikira, mpereza ibyangombwa. Cyangwa se n'akazi kanyu sikazaba n'ibyangombwa. Oya, ubundi iyo uri gusaba akazi, utanga ibyangombwa. Turebe sha tumenye, ngewe dore nitwa Jackson umwana w'iriya. Urampamagara ubwira ibyangombwa byanyu mu bisanzwe. Sha nibyo urazandika. Usigira telefone zihamagara. Okay. Ibice. Sigarana izo nimero. Iyi aderesi hatuye. Muhereze ngende ngira afata amafaranga. Oya, ntabwo. Amafaranga. Wowe fata ibyangombwa. Zibyo turakora. Ngiye mukuru sha. Aho boss, ngiye mukuru. Boss nawe bunsuzuguje kabisa. Ubwo urukure amafaranga ko tuyafite watuje man. We fata. Wasanga muri ariho harimo imari. Harimo zahabu. Boss. Niba harimo zahabu uyimuhereza amafaranga nkure zahabu sibyo? Boss. Andi mafaranga se boss? Ni 500. Ari 500. Ubwo yuno mujama kayange ari 500. Shana yacu twe. Okay. None ntabwo uraduhereza n'intwaro turifashisha se ko turi kumva umuntu yinjira mu nzu y'abandi n'intwaro. Cyangwa muno niho ziri. Gusa rimwe muri gukora. Amafoto yanyu nayafashe. Emereza kandi harakandi gasigaye. Imiryango yanyu. Ngo duheza haranga muntu. No more talk except action. Imiryango yanyu zaho ituye n'amafoto yanyu nayafashe. Gusa rimwe murabapfa. Oya. Emereza intwaro. Boss. Ibyangombwa. Ko aka kazi kwinjira mu nzu y'umuntu bisaba dore icyuma nk'icyara. Yakubaga sha. Iwe ahora y'umukozi. Ntabwo tumuzi neza. Basaba kwitonda. Ibyo mujyanye nta muntu wundi wemerewe kubikora. Mwebwe mwenyine. We humura. None uwo mukozi aduhitanye imbere y'umwana. Yereka ndebe ko ushobora. Ikesi? To. Gutya ukuntu ujya ubona gutya uki. Uzi gutya nako. Niwe kwega nawe nakuhaye bene wacu. Ayo mafaranga atayarya wenyine. Abahaye contact zanyu. Murampamagara. Izo ranga muntu se. Ndababwira aho muzisanga kuri phone. Akazi kabaye. Itahire. Arebe papa. Ako nari nanakuriye hano. Tubigaruke. Akomereza bibiri byanjye wamuginga. Wamusenze. Ndayakura. Ari byo afite. Ariko 500 je boss. Mani aya bare. Boss nana munera ariko je kuri 500. 500 ya. Ari je leta kingi. No. Byose rubyo ari kuvuga. Amafaranga mani ngenda yafite. Nawe Bosco nyange bino bintu ntabwo mbyemera. Gudira gute bagoreza amafaranga kandi ngenge kugambanira boss wacu. Uzi ngo kugambanira boss wacu. Kuba ari boss wacu ibyo bivuze yuko wafata amafaranga amani. Wazamuka. Ntabwo wafata amafaranga. Reka nkwereke mani. Boss wawe mani ibyo ni ibibazo. Ura ntiwaje umusanga. Iwanyu ni he? Kumugambanira sinzi n'ibintu ngiye kujyana. Ni iwanyu ni he mani? Ara ntabwo ari iwanyu. Aho usanze ari ibyo kwicisha boss ubundi nkahomba boss. Agapfa mani. Afata amafaranga wowe. Ntabwo yanjye yoshinga ngiye kugambanira boss. Ubundi baye amafaranga urayamaze. Amafaranga ataguramo indaya. Uragaswe. Ni kuri shop mani. Ibintu byo kurasa ball mani nkazanganya kwitanga kuri make. Yendagura indaya ndayitika. Mva rusenze. Abo mugabo yaratinyitse. Ariko usa nk'uzireba. Ariko ubundi aka kazi tugakora. Kugira ngo nanagambanire boss ahubwo reka turye amafaranga ya uriya mujama. Uriya mujinga wamubonye mani wowe. Kuba yari yifubitse ibintu wagira yifubitse nk'ininja zamuye yafaranga muntu zacu wamujinga. Uratekereza. Sinzi hano numvishe iriya ngo mu mujyi umuntu ajya gucurisha n'irangamuntu ya kabiri. Aka kazi karakora. We nuko utanayicurisha abantu bakavuga we ntari bibireke kubagakora. Umpeze igikapu ngiyikorera amafaranga ndayitwara. Icyo byagutwara. Amafaranga amakarita yacu turayasiga. Ugira ngo amakarita aho nande kwibuka ibaze mumaze kukurya inana. Wibuke na bibiri byanje mani wabitse. Aha twari tutarawurangiza uramukira. Nuko 500,000 ndayakuraho. Kari ndayakuraho wamusenze. Aho wanasanga muno harimo zahabu sha. Ibyo bintu by'itegeko. Yaba ari iki? Gusa ndebye ngasanga sha ni ibintu byo kwimukira ugasanga utasanga ari uburozi sha. Ahubwo se turakora ryari? Turagatangira ryari? Aka kanya undi muntu ko ari wowe uhazi ahantu twabishyira nibayibona. Biroroshye. Ngara gutya. Tugende mwa nyinge manza wanyu najya kungura akantu kamwe. Sibyo se? Kugura ngiye ngusha amafaranga. Duce hano, duce hano. Bitoroshye. Umva, byuka unyishyure, nkeneye kugenda, mfite akandi kazi, hari undi mukiriya ngiye kureba. Byuka unyishyure, hari undi mukiriya ngiye kureba, cyangwa nta kazi ufite uri bujyemo? Sharekaniriye. Se ntabwo ubona ko bwakeye? Bwakeye. Ntabwo ndi bugusige hano. Ntabwo ndi bugusige hano, nyishyura ngende. Twisanga. Saa 2 zigiye kugera. Se bite byawe? Ni byiza. Nyishyura nyine, ubundi witegure nanjye nitegure, mfite undi mukiriya nkeneye. Wowe noneho wabyutse ryari none? Ko wabyutse kare? Hari undi mukiriya ngiye kwitaba. Undi mukiriya, okay. Harya nangahera? 90. 90, 90. 90? 90 y'iki? Amafaranga. Ariko nabyuke, ntabwo musiga hano kuko nsiga nkinze. Ntabwo musiga hano, ndasiga nkinze. Hariya ndi iwawe? Yego. Nazo ubabaye kabisa. Ariko ageze hano ntebe ahubwo. 90,000. Katse ndebe neza ndebe. Mbere ziriya pantaro ndebe ko atari we yashyize. 90,000. Ko mbona uri kwisaka cyane? Arafite ariko amafaranga, wigira ikibazo. Amafaranga arahari kabisa. Harya urambwiye ngo tubisanga he? Saa 2 zirabura mikeya. Ahantu harya twahuriye hera? Shyize se waho. Ariko humura, humura amafaranga arahari. Ese urisaka kugeza ryari? Byaba ari mu ishati se? Byari mu mufuka w'ishati aho ngaho ntihari nabyutse. Ndabona habura gato ngo dushwane. Ari mu mufuka w'ishati aho ngaho. Nta kintu kirimo. Urebyemo? Ntihari. Yaba se yagiye? Ndabona rero. Amafaranga yaba yagiye hera? Twumvikane rero nkubwire. Aya mafaranga arahari, wigira ikibazo. Amafaranga arahari wigira. Wizere ko ntawakoheje. Ko si uko ngewe bamfata. Ntabwo urabona wandaye hejuru ijoro ryose, urabona wancika utanyishyuye se? Yawe humura ariko. Turavuga nyine nyabone kuko mfite n'undi mukiriya nkeneye kwitaho, n'ibyo ndi kukubwira. Harya nimugoroba. Ndabona utangiye Aka amafaranga kwitekereza arahari. ibintu byinshi. Kuko Ntabwo nkunda uduhungu tw'utubwa turara hejuru y'abantu tutari bubishyure. Amafaranga arahari ndabizi. Uva wibeshya inzira. Jya amafaranga ndayafite ariko bigira ikibazo. Yavuga unyishyura. Kuko ntari kubona ahantu abitse, ntihari. Uriya pantaro ntayo. Urisaka kugeza ryari? Haguruka unyishyure. Haguruka ajya vuba. Muba mwaje mukarara hejuru y'abantu mubafata. Ese Nyishyura agera vuba, ashyira hano. Kandi ntumvugishe amagambo menshi. Mubiri. kwanza. Wikifata mu maso, nkeneye amafaranga. Amafaranga arahari. Ubaje Ahubwo kurara hejuru ikibazo- y'umuntu uzi ko utari bumwishyure mu ayiwe. Wowe nawe koko waba utangiye kumbwira gutyo ko Inde sinaje dukundana amafaranga ukundana sinari nande? nyafite Hano nuko hano wakundanye nande? we ntiwabibonaga ko Aha ni iwawe, aha ni iwawe, ku buryo tuvuga ngo najyanye iwawe, twajyanye iwawe njye nawe dukundanye. Aha ni iwanjye, kandi nubaha utanyishyuye nanjye ino nzu ndayishyura. Ntabwo uri imboga se nacumbikiye basi? Uriya mu 90,000. Uri imbabare, uba mu muhanda ku buryo tuvuga ngo nagucumbikiye. 90 yo nayatanze nke koko? Byaba wanyishyura. Ako amafaranga ndayafite. Nyishyura, niba uyafite harabura iki ngo uyampe? Wakabona isura yako nuko kareshya kagira ngo Gusa utangiye kuntuka noneho, njye nakubwiye ko nabuze ndawutuka gusa amafaranga se yo kwishyura. ntanagucetse. Nakubwiye Kugira ngo nakubwiye ko usohoke nabuze amahano amafaranga yo utanyishyuye. kwishyura ko Yampe nyine niba Wewe utayabuze ari he? wewe Utayampa amafaranga ndayaguha. Utayampa, niba utayabuze ari he? Ntabwo uri busohoke muri uriya muryango Ongera utanyishyuye. umpereze iyo pantaro, nibutse umufuka ntigeze ndebamo izo pantaro. Umufuka wo mo imbere ntabwo nawurebye, kandi ushobora gusanga ariwo nayabitse. Jya vuba kuko hari umukiriya untegereje. Amafaranga nayashyize. Kandi ntabwo ndi bukererwe hejuru y'ubusa bw'amafaranga wowe uri bunampe, mba nagushyiriyemo faveur. Humura rwose, aya mafaranga nari nyafite pe. Aya Yampe mafaranga nyine nyafite, niba wari sinzi- uyafite. Naraye mvuye mu kabari nijoro nasinze, niyo wabibonaga duhura. Mbare ntundishe umutwe, ntundishe umutwe. Man, ntabwo njye naje kurara hejuru nzi ko nta mafaranga mfite. None wajyaga Mbese kuba ntabwo twaranye ijoro ryose wowe? Ndetse bivuze ko Aha se basi hari n'iwawe? Ese ubundi waneki niyo cyatumye nca amafaranga 90,000? Kabisa. Mfatiranye kuko nari nasinze. Utekera se hano ndi umugore wawe wowe? Ndi mushiki wawe se basi ngo Ese mbimenye? 90,000 byari ibyiki? Nturananyishyura none ngo Wampenze. bagutekere. Baguhenze? Wajyaga ese niba uzi ko baguhenze? Ejo nari mfite 150,000. Ntabwo twavuye hariya ku muhanda twumvikanye? Ejo nari mfite 130,000, ntaho nayageze. Wimbarira ayo wari ufite, nshaka ayanjye, kuko ayo wari ufite ntabwo bindeba. Nshaka ayanjye, ayanjye niyo nkeneye hano. Ese ubundi ko ariwe twararanye, amafaranga yanjye yagiye? Ntuzaneho, ntuntekeho imitwe. Amafaranga yanjye yagiye. Ntuntekeho imitwe. Amafaranga Ntuntekeho imitwe. Wowe humura, amafaranga yawe urayabona. Jane, Oui, bimeze bite? Nta bimeze neza. Uraho neza. Makuru se? Ubu urimo urabiyaza ni meza. Byatari. Uruga siporo. Sha courage kabisa. Mbona nagushakaga. Yego. Nagushakaga. Kwa za gahunda. Ubundi ni wowe wanjye. Akira. Nyine ni ukungirira vuba, nanjye urabona Umva nyine. ndabikeneye cyane. Uriya muhungu ukumva ni cyane. Kumva namubwiye ko nawe uri umukobwa mwiza bitewe na gahunda tumushakamo. Kumva noneho rero numara kugira uti numara kurangira ntabwo icyo dushaka ni iki umuti primo ubyumva ushaka kuzagenda mbese ariyo target. Ushaka kubyuka ngo unyishyure. We sinakubwiye ko amafaranga Nakubwiye ko- amafaranga yawe arahari ariko Yamenye nyine agira vuba. Nkeneye kugenda, ntabwo ari we wenyine mba mfite, reka mba mfite abakiriya bantegereje bampa menshi kurusha nawe. Reka basi mpamagare inshuti zanjye njye Gira vuba, njye icyo nshaka ni amafaranga. Gira vuba, uri kuntinza. 90,000, humura, amafaranga reka nyashaka. Gira vuba, ndayashaka, ndayakeneye, nkeneye kuva hano, ntabwo akazi kanjye ari ukwirirwa hano. Iki cyo 130,000 ejo nari mfite byagiye. Oya. Kamamagara undi wigira ikibazo. Vuba ndayakeneye. Gira ikibazo reka mpamagara undi. Kandi nturi busohoke hano hano utanyishyuye n'icyo. Wafata kibazo gihari. Oya, zino nimero ziriho. Reka kamamagara indi nimero ye. Kamamagara. Gira vuba. Bikundenze. Bafite abakiriya benshi bo kwitaho. Rero hano uri kuntesha umwanya. Oya, ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo, amafaranga urayabona. Ubundi mbona gushyizemo iki? Kuko ntabwo naje muri aka kazi nje gusa. Amafaranga urayabona. Gira vuba ndayakeneye. 130 byagiye. Sumva noneho ko iciyemo se. Konde wariye karungu. Alo? Alo? Umva se? Mani ntabara kabisa. Moti mpfumukiyeho mani. Moti nta moto ngira se kubona mani ibyo byihore nawe. Mfite moto. Ni ya yindi yenye. Nyine wowe wumva ukuntu ibintu bimeze. Irapfumutse kandi ipine rihise rivamo burundu. Nkeneye nk'90,000 kugira ngo bikunde. Mani ni boro zingahe? Ni boro zingahe ku buryo wumva birenze? Mani wase. Ese ubwo ndategereza nk'igihe kingana gute? Mani nta handi hantu nakura umuti mwana. Kandi urumva ko namushyira moto ye nanone yapfumutse. Ntabwo byavamo. No kuyikura ahantu ni kure cyane ariko ntanahagera. Nta wundi muntu uzi nanjye nakwitabaza, niwe muntu wanjye wenyine. Nta wundi muntu. Wowe nimero yashyizeho. Mfite na kode nta kibazo. Ahise ankupa ariko reka nongere muhamagare mwumve. Ntabwo ndi bugare muri. Ahise ankupa. Uramubwira wa gahungu. Reka nongere muhamagare. Wasohokamo hano untereje amafaranga yanjye. Naho ubundi shaka. Wowe nakubwira. Kumva? Ndakumva. Mbere na mbere. Umanze nkwereke ifoto. Kumva. Werekere. Urabona uyu muhungu. Uri kubyumva? Ibyo simuzi. Uramuzi se? Yebaba we, ahubwo ino misiyo ngiye kuyigira iyanjye. Biroroshye. Urikumva? Uyu mutipe reka nkubwire turaturanye. Kandi nanjye urabyumva nyine. Uyu muhungu rero hari ukuntu ndashaka ko uzagenda ukamwikundishaho, ukamwigira nk'inshuti, ukamurya umutima. Uri kubyumva nawe urabona ko uri mwiza, ntabwo yabura kugira. Byaba ngombwa ukanaryamana. Ubwo se intego ni ukuryamana gusa se? Bizarangira wowe noneho uzumva uko muzajya muhura, aho ari hose mwahurira, ujye umpa ifoto. Ujye unsendingira ifoto, ukubyumva ifoto imwe tuba 5. Ubwo wakohereza 100 ku munsi. 5? Wakohereza 100. Noneho final cya gikorwa cyabaye 500 yawe. 500. Ubwo dira ahubwo ndumva yatangiye kuko nzabikora pe, nzabikora kandi nzabikora neza. Ndakwizeye. Hari n'igihe rega byarangira bikarangira neza, ntabwo ibintu byose byarangira nabi. Nashakaga ko kumva afite couple nshaka nyine ko tugira nyine batandukanye. Numva n'ubundi batandukanye ntanakigumana. Mbese gahunda ni ukubatandukanya. Ni ukubatandukanya nyine nawe urabyumva. Okay. Abyumvise. Ahubwo wowe gukurikirana ubyumva nanjye uzambaze iki amafaranga. Nicyo cyonyine nkusabye. Ubwo misiyo ni ukubatandukanya. Njyewe rwose ndabikora vuba cyane. Niyo byaba ari mu minsi ingahe nabikora. Mu ifoto. Eliya ntabwo nanjye hari ukuntu nubwo duturanye. Muranaturanye. Nzajya mumusura. Sijya no ku kazi no mu rugo. Cyane. Bihita byihuta. Sha nyine Shane, n'undi nawe ndi muri siporo. Nawe ubundi Shane, ngiye nyine ngiye muri siporo, urabona ko dukubitanye arimo ndi kugenda ko turabona Imana shimwe. Courage kabisa. Umva ngiye mu Ubwo kazi. gahunda ni iyi. Bye. Bye. Sawa. Sawa. Umva ubwire bro, nsanga amafaranga wanjye wayabonye. Umuntu ahamagara nde koko? Sumara ku cyemeye ko nisanga hano koko. Umwuga w'uburaya aho bagufata nk'aho utari ikiremwamuntu, aho buri wese agufata uko yishakiye. Ndumva noneho kuba muri ubu buzima nabyo bindambiye, kuryamana n'abasaza baruta papa witahiye, abagore babo nabo bagufate bakaguhondagura, ubusore bw'amabwa nabwo uryamana nabwo ntibukwishyure. Ikibabaje ni uko naje bambwira ko ahangaha basore nzabasha gutuza. Ndabona birutwa no gupfa pe. Ndarambiwe pe. Gupfa.